habanza kwa mobilization kubera impamvu zidasanzwe cyane cyane habaye intambara cyangwa ibindi bihe bikomeye byatuma hitabazwa abantu bari mu nzego zitandukanye kugira ngo batabare igihugu. Iyo mpamvu ivuyeho niho hakurikiraho gusubiza mu buzima busanzwe cyangwa demobilization. Nkuko honorable VP abisobanuye harimo iteka rya perezida risobanura uburyo abantu basubizwa mu buzima busanzwe ndetse na package bahabwa ngira ngo muziko dufite iriya komisiyo inariho ifite ibyigenera abasubije mu buzima busanzwe. Ariko iteka rya perezida kuba ryashyizeho ibyo bihe bidasanzwe bituma abantu batabara igihugu rinasobanura uburyo bari babijemo basubira mu buzima kugira ngo basubire mu activities bakoraga zisanzwe. Downsizing rero cyangwa kugabanya umubare w'ingabo ni icyemezo gifatwa na leta iyo hamaze gusuzumwa umubare w'ingabo zikenewe mu gihugu bijyanye na situation iriho ako kanya cyangwa se no mu karere cyangwa mu ruhando mpuzamahanga icyo bifuza icyo bategereje ku ngabo bigatuma bavuga ati muri iki gihe dukeneye umubare w'ingabo ungana gutya ntabwo dukeneye uyu nguyu dufite ubu ngubu dushobora kumanura kubera tubona uko situation imeze. Icyo ni icyemezo gifatwa mu bihe bisanzwe nta pressure n'imwe turiho tukabifatwa ngo reka tugabanye dusigarane izi ngabo dushobora kumenteninga mu bihe turimo.